The nation needs to be in harmony. Ibyo rero bijyanye n'uburemere twikorera buri muntu wese, every individual should find themselves carrying this burden, but which they should use to get good results. Niko ubundi ibyo rero tubishyiramo imbaraga, igihugu cyacu abanyarwanda, abaturarwanda, tukarangwa n'uwo mutima, ngira ngo igihugu cyakomeza gutera imbere mu nzira nziza, ndetse isomo twavanye mu mateka mabi ntituripfusha ubusa ku buryo gusubira mu mateka mabi byashoboka kubera ko twarangaye cyangwa tutitaye kuri ibyo ngibyo twize. Ibyo rero ni nabyo no mu buyobozi bw'izindi nzego za politiki, za leta, uwo muco nawo niwo abantu bagerageza kugira ngo dushyire imbere. Politiki gusa yitwa politiki idafite kompasi iyiyobora, idafite ibingibi ishingiraho, values, fellowship, ntabwo twatera imbere neza uko bikwiye.